Twongeye kandi kubirizaho mu bice bitandukanye muherereyemo. Uyu ni umwanya tugiye kubagezaho amakuru. Amakuru yacu turaza kuyahera muri Nord Kivu mu mujyi wa Goma, nyuma turaza kuyakomereza muri Sud Kivu mu mujyi wa Bukavu, ndetse turasimbuka tugere Kaziba, nyuma tuze kurangiriza Uvira no mu misozi miremire ya Uvira. Tuzirwanaho dutsinde, ntituzasubira inyuma. Afande Makanika atazajya kutugaya. Mu gitondo cya kare buryo umaze kugenda, twirwanyeho Minembwe turayifata. Tuzarwana dutsinde, ntituzasubira inyuma. Afande we utazajya kutugaya. Mu gitondo cya kare buryo umaze kugenda, twirwanyeho Minembwe turayifata we. Tuzarwana dutsinde, ntituzasubira inyuma. Afande we utazajya kutugaya. Amakuru yacu reka tuyahere mu mujyi wa Goma. Mu mujyi wa Goma haravugwa amahoro akabije cyane, bitandukanye no mu myaka 3 yari ishize, aho mu cyumweru kimwe hicwaga abantu barenga 10 bishwe n'abagizi ba nabi, ari bo Bazalendo hamwe n'ababandi. Ariko uyu munsi wa none, icyumweru n'iminsi 2 bikaba bishize muri Goma havugwa amahoro, nta sasu ryumvikana. Ibi abaturage bakaba babikesha intare za Sarambwe, AFC M23, banayishimira kubw'umutekano itangiye kubagaragariza mu mujyi wa Goma. Izi ni impinduka zikomeye cyane ku baturage batuye mu mujyi wa Goma. Nanone kandi mu nkengero z'umujyi wa Goma werekeza za Walikale, naho uyu munsi hiriwe nta mirwano, ndetse ukamanuka ukagera za Masisi hose, uyu munsi wa none ntahabashe kumvikana urufaya rw'amasasu kuko byari bimenyerewe mu minsi ishize. Nanone kandi muri uyu mujyi wa Goma haravugwa ko ingabo za SADC zari zikorera mu mujyi wa Goma zari zaje mu buryo bwo gushakisha amahoro, nyuma zija kuja ku ruhande rwa leta, zifatikanye na leta n'Abazalendo kurasa M23 cyangwa se bayimira ngo ntifate umujyi wa Goma. Ariko ibi byaje gusa nko kumena amazi mu ruzi, ntaco bihindura, ahubwo M23 yahise nayo ishora imbaraga nyinshi cyane, ibasha kwisubiza umujyi wa Goma ku mwisho w'ukwezi kwa mbere. Ibi byatumye ingabo nyinshi cyane za SADC zari mu birindiro byazo ku kibuga c'indege ca Goma ndetse na za Mubambiro zifatwa matekwa na M23. Uyu munsi wa none, nyuma y'ibiganiro birebire byahujije abakuru b'ingabo ba M23 ndetse n'abakuru b'ingabo za SADC, uyu munsi wa none ingabo za SADC zabashije gutaha zinyuze mu Rwanda. Reka twibutse abantu ko mu biganiro bari bakoze bari bumvikanye ko bagiye kuzasanasana ikibuga c'indege ca Goma, nyuma ingabo za SADC zije gutaha arico zinyuzeho. Ariko bisa nkaho ibyo bari bemezanyije bitabaye bikigegwaho, kuko uyu munsi wa none ingabo za SADC zabashije gutaha zinyuze mu Rwanda kuri Grande Barriere, aho bavuze ko zikomeza ndetse zikaza kwambukira muri Tanzania. Reka tubibutse ko izi ngabo za SADC ziva mu gihugu ca Tanzania ndetse na Afrika du Sud. Iki kikaba kibaye ikintu ca mbere mu mateka M23 ikoze, bitandukanye na M23 yo mu 2012, aho SADC yayirashe ibasha kuyirimbura. Ariko uyu munsi wa none bikaba byeretse isi ko M23 ya 2012 itandukanye na M23 y'ubu ngubu, kuko iyi yabashije gufata amatekwa SADC yose ndetse n'ibikoresho byabo. Reka nanone twibutse abantu ko nubwo batashe babemereye kujana ibikoresho byabo byose, Kuko bigaragara mu mavideo yagiye afatwa n'abaturage batuye mu mujyi wa Goma, agaragaza ko babashe kujana imodoka byinshi bihetse amakontinere ndetse n'imbunde z'ibifaro. Aya makontinere bavugwa ko yarimo amasasu ndetse n'imbunda ntoya nyinshi cyane. Muri video y'umuturage umwe utuye kuri Goma yayifashe aseka cyane avuga ataratangaye aho abasirikare bangana gutya baneshwa bafite imbunda za rutura zingana gutya, kuko byagaragaraga mu mafoto bari bafite ibifaro byinshi cyane. Reka twibutse abantu ko imbunde za FARDC zari mu bigo bya SADC zose M23 yabashije kuzisigarana. Hari hamazwe iminsi igera kuri 3 abanyamakuru bakorera mu mujyi wa Goma bavuga ko AFC M23 irimo irasopa ibigo bya SADC ireba ibyo batekera nima nta mbunde cyangwa se ibikoresho bijanye bya Kongo bashobora kuba batekera mu modoka zabo. Rero umujyi wa Goma nuko byiriwe ku munsi wa none, umujyi wa Goma ukaburaye tangabo nimwe ya SADC iwurimo. Reka amakuru yacu tuyakomereze muri Sud Kivu mu gace ka Kaziba, ahamaze iminsi humvikana imirwano. Imbunde zimaze iminsi igera kuri 3 zumvikana muri Kaziba hagati ndetse no mu misozi ikikije Kaziba. Reka twibutse abantu ko kugeza aya masaha Kaziba igenzurwa n'ingabo za M23 twirwaneho, ndetse uyu munsi zikaba zakomeje kwigira imbere aho zisotera imisozi iri ruguru ya za Uvira, ndetse abantu bavuga ko abari muri kano gace, abaturage bari muri kano gace bavuga ko babona izi ngabo za M23 ko zishaka n'ubundi kuzamuka zigahura n'izindi ngabo zabo ziri za Rurambo aho ngaho ni Murenge. Reka n'ubundi dusimbukire muri Plaine de la Ruzizi, mu misozi ya za Ruvungi naho hakomeje kumvikana imbunde buri kanya kose, bivugwa ko ari M23 yakomeje kugenda yigarurira imisozi iri ruguru ya za Ruvungi na ruguru ya za Katogota, aho hose ubu nyine na za Rubarika, mu misozi ya za Rubarika, aho hose akaba ari M23 yayigenda yirukana abasirikare b'Abarundi ndetse n'abasirikare ba FARDC hamwe n'abazalendo. Reka n'ubundi dukomereze muri Walungu, naho haravugwa kandi imirwano kuko byagaragaye muri video yafashwe n'umuturage wari muri Walungu, byerekana ko uyu munsi habaye imirwano ariko ngo itatinze cyane ubwo abasirikare ba FARDC hamwe n'abazalendo baje gutera ibirindiro bya M23, ariko M23 irabarasa cyane bayabangira ingata, aho abasivile cyangwa se abaturage babafashe amavideo bahunga biyamirira cyane abasivile bavuga ngo nimurebe kuntu FARDC n'abasirikare b'Abarundi ndetse n'abazalendo babashije guhunga urugamba. Ndetse umuturage yakomeje avuga ko bitangaje cyane, avuga ko wese ko bahunze hakiri kare, bahunze batararwana umwanya muremure, ubwo yari amasaha ya mu gitondo. Rero nuko byifashe. Reka n'ubundi amakuru yacu tuze kuyarangiriza mu misozi miremire y'Umurenge. Haravugwa agahengwe kuva mu Rurambo ukamanuka indondo yose y'Ubuvira, ukamanuka mu Cabijombo, ukamanuka za Mikenke, Minembwe yose, ukakomeza za Timzangoma kugeza za Rugezi. Hose uyu munsi wa none bwije nta sasu rihavuzwe. Gusa reka tubibutse ko umwanzi n'ubundi atari kure, ariko kandi bitewe n'ibyo yabonye muri uku kwezi mu ntangiro zako, uyu munsi wa none arangiza Minembwe akayirebesha amaso ariko agatinya kuyegera. Murakoze cyane, turabashimiye ko mwabashe kubana natwe mu mwanya w'amakuru. Reka dusabe abatarakora subscribe kuba babasha kuyikora. Mugire ijoro ryiza aho muherereye mwese, ndetse n'abandi bagire umunsi mwiza bitewe n'aho muherereye.